Ya ni byiza ko tugomba gusupportinga na cyane cyane kandi merci beaucoup. Tujye muri za nkuru rero. Eh bo ndakwiteguye. Mushimo yikize. Kamba no shyushye. Eh ndashyushye. Ntashyuha. Hanyuma hari inkuru yacicikanye mu minsi ishize ijyanye n'umugabo mwigeze kumva wafungiwe mu biro by'akagari agafunganywa n'ihene bakavuga yuko yayibye kandi ari y'ubuyobozi bwazanye kugira ngo bumukubite muri Gasabo cyasubiramo rekomanda iyo igasabo hari umuturage wafunganywe n'ihene mu kagari mu rwego rwo kugira ngo bamukubite bamuzize iki rero tega matwi Gasabo barindwi barafunzwe bakurikira barafunzwe kubera kubera kugukubita umugabo umunyamabanga ashingwa bikorwa uri kumva wa kagari Pacifique hakaza umudugudu Isaac hakaza viateri ushinzwe umutekano hakaza Françoise ndetse n'abandi na Placide n'umuturage ariwe wakuwe ihene aba bantu rero nimba mwarakurikiranye bafashe umuturage baramukubita batira ihene baraza bayimushyira iruhande barahonda hanyuma arazira iki rero arazira kuba yaratanze amakuru ngo kubera yuko hari abayobozi bakingiye ikibaba abantu bakubaka mu kajagari gukingira ikibaba egare gutanga ruswa ibi bintu nimubikurikirana muraza gusanga harimo n'ibyaha bya ruswa banya kuba bagenza cyaha ariko ndibaza bararegeye urukiko ariko nimwicara mwisesengura ry'ikibazo muraza gusanga gukingira ikibaba abantu bubakaga mu buryo butemewe n'amategeko harabayeho gutanga ruswa aba rero kubera yuko umuturage baravuga ngo hariho guhohotera reka mbabwire ibyaha bakurikiranyeho ibyaha bitanu icyambere hari ifatwa gufatwa no gufungirana umuntu mu buryo butemewe cyangwa se bunyuranyije n'amategeko inyandiko mpimbano gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake uyu muntu watanze amakuru uyu bamufunganye n'ihene kubera icyo kibazo cyo gutangaza amakuru yego kubera gukingira ikibaba abubakaga ukajagari nge ntatinya kuvuga yuko ahantu mu gukingira ikibaba banya kuba bayoboze habayeho nitanga rya ruswa muri kurikirane neza murebe ko nta ryabaye kuko ntago nibaza abantu barindwa icyo bari bagamije bamaze kumenya yuko umuturage yatanze amakuru bamushakisha hasi hejuru bamushakisha uruhindu baramukubita bamufungirana mu biro n'ihene baramukubita bamushinja yuko yibye iki ihene barangije abaturage bati duturanye n'uyu muntu niyiba bati cyazira turakize reka dushimira abaturage babashije kuvugisha ukuri kugira ngo uyu muturage abone ubutabera kuko abaturage iyo baza kureberera ntibabivuga uko biri ntibabisobanure aba barindwi bari kumuburizamo burundu yego ibyabo bikaba ari byo byumvikana biratangaje kandi biteye agahinda n'isoni kubona harimo bamwe mu bayobozi bagifite imyumvire n'imitekerereze imeze gutya ku buryo aho mwakumvishe ikibazo aho kiri ese kubera iki muri guhurenganya uwatanze amakuru ejo n'ejo bundi ibintu mukomeje mukabikingira ikibaba byazabyara iki ruswa inyubako ya tedemiri irahiye irimo irashya kabisa hepfo uya ntacyo ntacyo none tubikoreho iki abantu bari gukubitwa hafi yo kwicwa
baturage turabashimira cyane. Kera abaturage bararebereraga aba nahandi nahandi bakababereye yo. Ariko reka nkubaze jeha, dufite aba bantu bunde bagiye mu nzego barabanza byibura bakanabigisha bakabigisha nakamaro k'umuturage n'abayobozi muri abanoma, kandi mwibuke neza yuko yimwe muba mwatowe n'abaturage. Ariko ikosa hano riri narabikubwiye, reka nongere mbigusubiriremo. Igihe bakiza n'umuyobozi ngaje kuyobora ngo ni umuyobozi w'akagari, ngaje kuyobora akagari ataza tavuka mata ngo nyine ngo yize ngo leadership, wowe ugiye kuzana umuntu reka nkubwire uze leadership ntago akashobora gukora ayo mabi. Reka batoragura abantu aho ngaho bakavuga batuye rero uyu yarameza cy'uburyo uyu je n'uburyo abayobozi bajyaho. Reka nze kumvisha abaturage benshi ukuntu bari kuvuga uburyo n'abayobozi bajyaho. Umuyobozi w'akagari ugiye kuyobora ku kagari ntazo umuturage wo muri ako kagari, uramuzanye umuteretse mu kagari ntazi ngako kagari ngo abantu barimo bitwara bate bameze bate bigenda gute. Ariko igihe mwashyira umuyobozi umuntu uzi ako kagari, uzi uwo murenge cyangwa uvuka muri uwo murenge cyangwa se uvuka no mu nkengero zo muri uwo murenge, ariko uzanye umuntu w'Inyanza ngaje kuyobora umurenge wa Kacyiru, ibyagukorera ni ibyo nyine byo gufata umuntu akamufungirana akazana ihene. Ubwo ibyo ni iby'abasanzwe akora mu cyaro. Ufite amajwi biratangaje kandi biteye agahinda kubona hari abayobozi bagifitiye imyumvire n'ukuri. Gufata umuturage ngo ni uko yatanze amakuru ugakubi ugahondagura mukamucira ikibando ukagira ngo hari umuntu yishe ko yatanze amakuru cyaha cyabayemo ni iki, ikosa afite ni iri. Ubesho baraje babihakane, bamwe babaraho bari kuvuga ngo nawe yarabasagariye abantu dufite muri iyi mihanda. Hari igihe iyi nkuru narayibonye nihuta kuvuga ni aba baturage Imana ibahe umugisha, kuko byibura babashije kuvuga bakarenganura uyu mu victim mugabo yarakubiswe barangije baraho ngaho baza bavuga ubusa bavuga ngo kuyibye ngo uyu ni umujura. Ese yaba yibyera yaba yibye yakubitwa cyangwa yagezwa mu mategeko? Hari ahantu mfite amajwi nuko nayabuze aho abaturage bavuga bati nyakubahwa perezida wa repubulika turagukunda kandi twaragutoye, ariko aba bayobozi bari kutubangamira. Barabivuga gutyo bati baratuzengereje. Nawe fata abayobozi barindwi hakabura n'umwe ufite ubwenge ngo hakaburamo n'umuntu n'uyu n'umwe ufite akenge ngo mbwira atari ko nyamara ibintu turi gukora binyuranyije n'amategeko. Binyuranyije n'amategeko mu by'ukuri barindwi kuri umwe. Abaturage iyo batavuga bari umwe yari kuburizwamo mu bijyanye no kugira ngo ijwi rye ryumvikane. Uyu mugabo nabona ubutabera aba bantu babigizemo uruhare babihanirwe by'umwihariko kuko ari n'abayobozi kandi banamwishyure n'umwanya wiwe amaze mu hariya. Ariko umwanya w'iki umuntu barahondaguye babuhinduye intere ihene iraze ko umuntu yakubitwaga ihene ikababara ihene niyo yahebaga amazimada ihene yarahebebaga yarakubiswe ijwi rye riburizwamo humvikana me we barangiza bagasohoka ngo n'abayobozi bayobozi ki yo karangiza ngo muri abayobozi jyewe ndi gitifu w'akagari. Uramaze uri kudihagura umuturage ariko giti koko kugira ngo n'umuturage naza gutaka ntibyumvikane
bashiramihene muragije mu busobanuro ngo yari yaribye kandi mwe aho uwo bafunganya ari we ihene yari cyokora muri kabafunganya ari wahubwe ihene ari uwo oya uwo bafunganywe nabo bantu muri abayobozi harimo n'umuturage ari we bakuye iyo hene eh bafashe umuturage bamukura ihene barayizana bayishira iruhande rw'umu victim baradihagura kuko yatanze amakuru cyane ihene bakubise umuturage ihene irababara mwabanyarwanda mwe mwumve aho ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bugejeje abantu abantu bavuga ngo murarengereye kubera icyo abatura reka dushimire abatumana imana ihumugisha aba baturage birababaje kandi biteye agahinda kubona abayobozi b'inzego z'ibanze bicara bagakora amadega nk'aya nubwo bakurikiraweho hatanzwe amakuru yo gukingira ikibaba jyewe ndifuza yuko binjiramo muraza gusanga baratanze harabayeho itangwa rya ruswa muri iyi myubakire hanyuma twarangiza umuturage yazamura inzu tukavuga ngo uriya yubatse ate kandi ugasanga umuturage ari kwaka icyangombwa nta kibonye arasiragiye arazenguruka ari kuzenguruka n'ukingiye ikibaba ugiye gutanga amakuru kuko byari bibaye too much bamaze kumenya yuko yatanze amakuru barahamagara bazitura n'ihene mu gisamba aho yari iziritse ati reka tukore ku kuntu tuguhanira injajwa aturamo nta soni uravunza amagambo we utubuza kwikingira ikibaba utubuza kwirira utubuza ko abantu bacu bubaka ahubwo nabo abantu bari bari mu kubaka mwaka bafashe kuko nabo bubatse mu buryo butemewe n'amategeko mubabaze niba bafite ibyangombwa kwanza barangije umuturage baraza barakubita kugira ngo aho umuturage atabaza ati ni mu ntabare ihene ihebebe umuturage yataka atarorora ati ne ihene ikahebeba ukuntu uri guhebeba mwene nicyo kiri kunzitse.